christo bavandimwe christie yezakuzwe mu mitima yacu muri kumwe na paderi sipuriyeri bizimana kuri uru rubuga rwa yezakuzwe dufatanye kuzirikana ku nyigisho tuvana mu masomo yo kuri iki cyumweru icyumweru cya cumi n'umunani mu byumweru bisanzwe umwaka a isomo rya mbere turarivana mu gitabo cy'umuhanuzi izayi umutwe wa mirongo itanu na gatanu kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa gatatu za buri izirikanwa ni zaburi buri ijana na mirongo ine na kane isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa pahora intumwa yandikiye abanyaroma umutwe wa munani umurongo wa mirongo itatu na gatanu n'uwa mirongo itatu na karindwi tukageza ku wa mirongo itatu n'icyenda ivanziri yo turayisanga muri matayo umutwe wa cumi na kane kuva ku murongo wa cumi na gatatu kugera ku murongo wa makumyabiri na rimwe kuri iki cyumweru imana data ushobora byose araduhumuriza aratubwira ko nta nzara nta n'inyota biteze kutuzahaza aratuganisha ku mariba tuvomamo amazi aduhembura amasoko ye nta kama amasoko atuganishaho ni ay'ubuntu umuhanuzi izayi atugezaho iyo nkuru nziza ati nimusabe ingano zo kurya ku buntu ni muze kandi munywe amata na divayi nta feza nta n'ubwishyu ariko se aho hantu ni hehe bazaduhaza amafunguro nta faranga dutanze ese ibyo biribwa byo tuzabona tutabiguze ni ki ko nta cyubu cy’ubusa abacengeye bibiriya ntagatifu badusobanurira ko bene ibyo biribwa ari bya bindi bitagenewe umubiri ni amafunguro ya roho gukomera ku gushaka kw'imana ni nibyo bizahembura umutima wa muntu kandi umutima uzahemburwa no gushaka kw'imana ntuzabura n'ibihaza umubiri abahanuzi bakunze gushishikariza abami n'abaturage bose kugarukira imana imitima yabo igahugukira iby'ijuru birumvikana kandi abatware bubaha imana bitangira abo bashinzwe bagatera imbere ku mutima no ku mubiri abaturage beza na bo bahabwa urugero rwiza n'ababayobora nabo bitangira imirimo bashinzwe bagakora barangamiye imana data wa twese muri iyo nzira barunguka bakungura n'abandi bakabaho mu butungane n'amahoro mu ivanjiri ry'uyu munsi yesu kirisitu aragaragaza ko ashoboye byose agirira neza abamugana arabahembura bagashira inzara n'inyota ku mubiri no kuri roho biragaragara ko ububasha yeza afite bwo guhembura abantu kuri roho no ku mubiri abubuganiza mu bigishwa be atuma ku isi yose niyo mpamvu yabwiye abigishwa be ati nimubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu abigishwa ba yezu babonaga ko kugaburira imbaga ingana iryo bidashoboka rwose yezu yaberetse ko bishoboka yahereye ku duke twari duhari utugati dutanu n'udufi tubiri gusa n'utwo yatubuye amaze gushimira imana maze abantu barenze ibihumbi bitanu bararya baranasagura nuko yezu yatoje abigishwa be guhembura abantu abigishwa beretswe ko bagomba guhora bagenza nka yezu basabwe kumenya uko abantu bamerewe ibyiza bifitemo no kubafasha kubyongera ngo bibahaze iyo abantu bafatanyije kugana imana bakora neza uko yezukirisitu ashaka bakumvira abo yezu atuma inama zabo zikabagirira akamaro bityo bakagera ku byiza bibateza imbere kuri roho no ku mubiri kuva mu ntangiriro zayo kiriziya yitangiye kumenyesha isi yose inkuru nziza ya yezukirisitu ntitwakwirengagiza uburyo abo yezu yatumye hirya no hino bagiye bateza imbere amahanga nko mu burayi abamonaki bagize uruhare rugaragara mu kwigisha abantu umuco wo kwiteza imbere bigishije ijambo ry'imana bogeza ingoma yayo banigishije abantu imirimo inyuranye ibateza imbere maze isi batuyeho bayigira nziza bayibyaza umusaruro w'ibibatunga ntitwakwibagirwa natwe i rwanda umurimo abamisioneri bakoze bamamaza ivangiri kandi bigisha abanyarwanda iby'iterambere mu bwenge no mu buzima busanzwe nuko ijambo ry'imana rikora riramamazwa rigahumura abantu bakamenya ikibafitiye akamaro ikibadindiza bakacyanga byaba ari ibyago bikomeye umuntu aramutse atamenye inzira igana Yezu kiri cyangwa se yumvise Yezu kiri yamamazwa ntakurikire iyo nkuru nziza yazihicwa n'umudari muri iyi si duhuriramo n'amakuba menshi nyamara iyo umuntu yemeye inkuru nziza twamamaza yakira Yezu yezukirisitu akamuyobora abeshwaho n'urukundo rwa yezu rwarundi rwitangiye abantu bose ku musaraba niwe umurengera mu makuba ahura nayo muri iyi si paul ntumwa yatubwiye ko nta kintu na kimwe cyadutandukanya n'urukundo rwa kirisitu ibyago tuzahura nabyo imitego n'ibitotezo ntibizabura ubukene n'inzara nabyo bizaterwa n'impamvu nyinshi zitabuze paul ntumwa atubwira ko ibyo byose tuzabitsinda tubikesha uwadukunze agira ati nta na kimwe kizadutandukanya n'urukundo imana idukunda muri Yezu kiri umwami wacu ibyo Yezu yakoze agirira neza bene muntu na n'ubu ashaka ko bikomeza gukorwa byazanywe muri iyi si no gukiza abantu bose mu kubwira abigishwa be ati ni mubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu twumve ko akomeza gusaba abigishwa be gufasha abantu bose kubona ikibatunga kuri roho no ku mubiri abiyemeje gukorera yezu by'umwihariko bibuke ubutumwa biyemeje babukore ubutarangara ntibamenye abantu batumwaho n'ibyo bakeneye ntibabafashe koroherwa mu mihangayiko bafite mu nyigisho zabo ntibibanze ku rukundo rwa rundi rugera ku bantu bose ariko ntibakigishe gusa urwo rukundo ntibarugaragaze mu mibereho yabo mbere na mbere ntibitangire abakene bashishikarize abakire kutarenganya abakene koko rero aho umwijima ugandiye higaragaza ubusumbane butuma bamwe barushaho gukira mu gihe abandi barushaho gutindahara kiriziya mu nyigisho zayo ishishikariza ibihugu byateye imbere kutaryamira ibikennye mu buryo bwinshi byigaragazamo iyo nyigisho igomba kugera mu nzego zose ntawe ushobora kwibwira ko yakiza umuntu inzara n'inyota kuri roho mu gihe umudari wazahaje umubiri Yezu yezukirisitu asingizwe umubyeyi bikira mariya aduhakirwe abataha twiyambaza badusabire kuri data ushobora byose turusheho kwitangira imirimo izafasha abavandimwe bacu kumenya yezukirisitu bahembukiye kuri roho ariko kandi n'umubiri wabo umererwe neza mukomeze mugire icyumweru cyiza mwari kumwe na padiri sipuriyeni bizimana